Noneho ukari umva imisonga kuntu itera nuko. Umva, reka nkubwire, gendanye ndekora kuntu ugenza. Ayiwe, ruriya rugabo ruramutse runarusonyora. Oya, njyewe mama wawe ndagenda ukwezi, mama cyangwa. Karame mugabo Koko. mwiza. Njyewe reka nkubwire rero, nakuntu umwana wanjye bamugize, banshuka ngo njye gusenga, nawe ukumva amayeri mufite ndayumvishije, ntabwo. Ariko se wa mugabo wabaye? Oya, njye turarwana. Cyangwa wanawe. Ati nk'umucisha inyuma cy'abagabo, njyewe ntabwo byemera, oya. Ahubwo Mubwire. wasaze mfite. Njyewe reka nkubwire, ucisha inyuma papa Njyewe- Majyanga, papa njyewe Majyanga. Majyanga. Rakunda muri uyu Reka. mwana. Reka, ntabwo Yakunda nagushima. muri uyu mwana. Ariko uzi Yakunda ukuntu muri uyu mwana. ngukunda. Njyewe- Uzi ukuntu ngukunda. Oya, njyewe reka nkubwire. Papa cyangwa ni ukuri ndagukunda, nta n'undi mugabo Ukansima nakubwira. najya mbona gucinya. Reka, reka. Ukansima najya mbona gucinya, ntabwo bishoboka, oya, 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 reba ukuntu umwana wanjye yabaye. Ubundi se Ntabwo ni umwana wanjye ndamukubise? yabaye. Bitewe n'uburibwe rero papa, uba wararanje no kumukubita agatapura rwose. Uwo. Ariko wa Byanarangiye. mwana nawe wagira ngo uvuye kunywana na mvire. Urumva. Ahubwo wasaze mvire, kanguhunge nigendere. Batujya mu dukubita amaboko, umva, njyewe ntabwo byemera. Umva papa cyangwa, Eh, rwose njye ndagukunda, nta nubwo naguca inyuma. Oya, Ubwo oya. babikubwiye eh, basaze. Urasa umwana wanjye navunitse bimbwira. Akareka. Bamukubita. Ahubwo reka nigendere, nimba utangiye kuzana Reka ibyo njye mu ngibyo, reka gica, reka njye mu nigendere. Akareka. Byamwandikira, byamwandikira. Ubu se kwa muganga ho, mana yanjye, cyokora ndumva bitangiye korohera kuko banakaziritse. Cyangwa. Karame. Umeze ute? Umva nawe, ubwo se wakeka ko naba ameze? Yego, kanze nkurebe rwose. Waramutse mwana wawe. Mvuye kwa muganga ariko ndumva byanze pe. Yego, kwa mwana nawe baneranyije na so. Ni ukuri kw'Imana ndumva ameze nabi. Yego, turebe. Kwa muganga hariya birananiranye, uya wikoro birananiranye. Aka cyangwa amenya yaranivunishije. Ah, Nk'uko ntabwo ari ko yarakuvunnye. Ariko ubonye uriya mujugujugu, ntabwo ubizi wowe, ntabwo ari ukwivunisha, ni uku yankubise umujugujugu. Mvuye kwa muganga bamuye transfert yo kujya muri Amerika, ubwo se amafaranga uzayakura? Ariko se wiringira azayaguha se wiringira? Si we wambyaye? Hanyuma se kunera. Reba mwashwanye, ubu se noneho njye namusubira imbere? None se njye namusubira imbere kandi uba ari wowe waduteranyije? Reba yasohotse aje kune. Wowe byose wabiteye, nyihera n'amazi ninywere, dore urambugije cyane, icyaka kiranyishe. Aha, ihangane, reka nze, ahubwo reka nkuzanire igikoma, sibyo se? Ahubwo. Si ugikumbuye se? Mm. Ah, reka nkuzanire. Urabona. Ndatinze se? Ntabwo utinze. Ntabwo ninze rega cyangwa ndagukunda nubwo unteranya na so. Abasa Ah, tuvuge akira ko ari agahimbaza musya se. Akira nkwihere. Ibyo wakora byose. Reka nkoreze n'iki gikoma. Nagerageza, ni ukuri kw'Imana icyo gikoma gihoze neza kiri kunyotsa. Ha. Erega niwe mwana nkunda, ndakwikundira rwose. Ntiwumva ko cyapfuye guhoramo gakeya? Cyambwana rero. Iyo wigira ibyo umbwira n'icyo wakora cyose, wanyitaho wanyitaho ibiki n'ibiki. Ega cyangwa ndagukunda. Wanyuza nkahindura uruhu, ntabwo rwose nakubabara, ni ukuri si wowe ibi watumye bibase kiriya kigabo nacyo. Ngakira nguyu. Baburetse mama, ni ukuri riri no kundya noneho cyane we. Pole, nukuri pole. Oya, wikoro. Ngakira aba wifashe njye gushaka ibyo Nese guteka. Noneho so aje yanyica. Gitware ntanagihaza, itwara rwose, ubwo ngubu se nifashe urabona. Ako cyangwa Nese ugura ndanywesha ivumbuye. imoso. Ntabwo Ngaho reka nivumbuye. ngende, ubwo ndongera ngugaburire mu kanya nahishije, sibyo? Irukanka, irukanka, ahubwo watinze kumva imbere, dore iyo nkubonye n'imvune nijya cyane wagiye. Aha, uri uwa. Irukanka. Nze muhamagare rwa rugabo ndutuke. Ndabona iri no gucamo. Aro, umva rugoryi rw'urugabo, uzibe cyongere no kugaruka mu rugo hona gato uzaba ureba baburetse. Ntabwo ari papa wifite, rega ninjye waba wifite. Aro, eh. Ese ni Majangari? Ehe yawe Majangari we, amakuru se? Numvise akajwi kawe tanumva rwose nyize pe. Uri hehe se? Hmm? Waje se tugahurira ku irembo rwose nkagusuhuza, ko numva nkukumbuye? Ese wa mujugujugu warakuvunnye? Yo, ni ukwihangana. Nze duhuriye ku irembo iwanyu. Reka nze. Gusuhuza ko numva nkukumbuye. Tebuka ni ukuri kw'Imana. Ruriya rugabo mba ndututse uretse ariko. Mu kanya ndaje. Sawa. Ihangana nawe, ihangane, ihangane n'ukuri kw'Imana. Asa ariko ubanza unkunda. Ndagukunda cyane rega, ntabwo ubizi se? Rwose iyo umbwiye gutyo uzi ko numva n'imisonga y'isi ivamo, nkumva ndanakize neza. Rero bampaye iminota 5 ngiye kutanaha. Nta kibazo. Ariko Rwose. tuno dufata tuno dufaranga mu gihe papa namwibye, ni ukugira ngo nyine uzajye wiyondeshamo nyine mu gihe kirwaye kivunitse. Ubuzima ntazagukubita koko? Ariko buriya yongeye kuwukora nkaramuka nyizi rwose nahita murobora sha, ninyifuza kiriya gisaza shaba buretse. Cyihorera, uzi ukuntu ujya cyankubise sha, kera nakunyica nabuzeho gatoya. Ni ukwihangana gusa pe. Ngaho reka ngire iminota. Gerageza. Bayi. Bayi. Bose we ntabwo ugenda ko mbona wicaye? Aya rwose kambe nicara ngaha mbe. Sawa. Mbe mfata n'akayaga, ariko erega nari ndyamye nkuye mu bitotsi. Uzi ukuntu ngukunda buriya? Nanjye. Mwe mwe mwe, bayi. Uzi ukuntu ngukunda? Mwe mwe mwe, bayi, ugenda amahoro, ntusitare utagwa. Ariko sha, umva, nzamukunda pe, nzamukunda kugeza ijuru ricuramye. Ariko sha nzamukunze n'imyaka ubu se ijuru rizacurama ryari? Nzamukunda kugeza ijuru ricuramye pe, n'ibicu bigacurama. Ariko se bizacurama ryari ra? Sha nanjye aho ngaho reka ndeke kwiperezanta, ariko buretse tuzakundana paka. Ariko kiriya gisaza turara tugifatira imyanzuro ese, ariko ni umugome, ni sugar daddy w'akaga. Ariko mureke buriya nzamwereka, ntabwo nzitonde mare gukira. Sibanyohereje muri Amerika buretse. Sha, ubundi dore nanjye sinaguma kwicara hano, kamagaruke nigendere, mama ndamuzi adakeka byinshi. Reka mbanze ngorore kano kaboko pe, kiriya kigabo runo ndaje duhangane. Sha, urumva kaciye ko waho dizi, urumva ko kaciye, oya ta. Cyangwa Karame mama. Meze. Sha, ndumva nangiye korohera none rwa rugabo rugarutse narwereka, namukubitira ifunze sha. Ndanicara hano. Karame. Meze ute se mwana wawe? Ndaho bya engo pe. Waramutse neza? Naramutse. Ndabona waki. Umva nawe du, nabirenze ariko. Rero cyambwana, reka nkubwire. Cyambwana rero, reka ujye kuvoma amazi ntekereza. Umva kandi mama nawe. Dore yagiye guhinga, aramutse aza agasanga natari nateka, noneho yanyica. Ubu utangiye kunkoresha ya mirimo yo mu rwego rwo hejuru kandi barampaye iminsi 3 yo kuba nangiye akazi. Erega cyambwa, reka nze nanakubwire nkuzaniye ikibuni ujya kuvoma. Ikibuni? Nyakareka, ntabwo natwara urubuni. Aha. Ibyo ni ibiki ariko sha? Reka reka, barababeshye. Ariko cyambwa. Ndatwara agatoyenda ntare noza, ibyo ndabimenyereye. Akira icyo urajya kuvomesha. Nta Ahubwo kibazo. cyangwa reka nkubwire. Jya kuvoma. Ni nk'umurabyo sonze se, cyangwa ni cyangwa mvanze kwikina agapira n'ababa. Ako kantu. Ahubwo akira. Akira kwifasha. Sha, ndagocoga. Ubanza ukine ku buryo. Action. Maze utindeyo. Ubanze ukine. Ndabatse nk'uko kongere suzi ko fura zanjye Argentine nayo twayikuyemo reka. Akira zimfashe maze ugende. Akira. Aka ka mwana ndabanza nyine agapira sha ndibutse. Ngaho ugiye ubanze ukine. Cyambwana aragiye, rwa rusaza narwo ruragiye, rwagiye guhinga. Kandi Cyambwana namubwiye ko abanza kuvoma akanamanza gukina agatindayo. Nze nihamagarire sheri, ndanamukumbuye pe, umva ndamukunda kuruta rura rusaza nubwo rwambyaje ntabwo mukunda pe, ahubwo reka muhamagare. Cyambwana yagiye kuvoma, akana rwa rusaza rwagiye guhinga. Ahubwo tebuka, erega ndagukunda, suzi ubizi se niwe wenyine nkunda, rwa rusaza ntabwo ndukunda. Ahubwo reka mbe ngiye kukwitegura, kambe ngiye mu nzu kukwitegura, rwose urasanga ntabitunganyije. Sawa ngatebuka. Sheri, ojoje mama we, umva ni wowe rwose. Umva rwose, reka mbe n'ikibizo rwose kimwe cya ndaje rwose. Rwose ngewe ndaje, ndagutegura ndimo ndaza kuko nza nawe witeguye rwose. Cya cyansi cyagiye na cya gisaza cyagiye nacyo, ariko mana reka nze rwose, reka nze rwose, reka nze ndaje rwose. Sawa sawa, kangende ahubwo nta mwe, nta pe. Kambe ngiye mu nzu kumwitegura. Urasi ngo dore ugiye mu rugo, niyo mahirwe yanjye. Ndakwica, ndakwica nk'ukuri kw'Imana pe. Sha. Sha, ubanza rwarenze. Ndaje njye mu rugo rwose, winjiye no mu nzu. Njya mu rugo pe, ndahita mpamagara papa rwose. Muneke wanjye, muneke wanjye, buki bwanjye. Buki bwanjye, kiguraga naje. Naje nyine wa muswite wawe nyine. Yose mwiza yo. Yego koma. Yo, mama we. Niko ndaho rwose. Agasha so bwiza. Mama we. Data we. Naho so bwiza. Wambaye na neza. No, mbona. Waje unifunze, reka kiriya gisaza kiba cyagiye. Oye, narabivuze reka. Ahubwo ni karibu. Ni karibu. Rero rwose. Nanakwiteguye, ubizi se? Nsabe kubwese. Umusaza reka ntawe Aho rutegeye. ubwiyizire twigenge. Umusaza narutegeye. Nta yagiye no kwa. Rutegeye aba yifuza. Oye, ninshaka. Ntabwo yarwaye umugongo. Cyane rwose. Rero rwose. Twigende. Ibyo ni ibiki barimo? Yababa we, ntabwo nabyemera. Yababa we, reka ntugire ndebe. To mwana we, yababa we, mwana rero rurago ubu ndakwica ukuntu rwamvunye akaboko ruzize umukobwa wawe. None reba kuri mama ndarwereka. Mbonye na telefone mama yayibagiriwe hanze kubera uburaya bwe. Papa tebuka rwose. Ahubwo ndumva ari gutaka. Mana we, Si ubu mama koko biriya bintu yabivuyemo? Uzi ko bapfundura agakingirizo ka gatatu? Eh? Reka sha neza, reka nze. Ubwo se uri mu biki? Watebutse? Tebuka rwose, kitari cyasohoka kino kigabo sha. Iyi tebuka, ntabwo ndakica noneho pe. Sha, reka nze. Ndamwica pe, ndamwica, ndamwica. Ntabwo nabyemera nuko Imana kanongere ndebe ibyo barimo. Cya kigabo ndagikomeje koko. Iri ribuye koko sha, iri ribuye ntabwo ryatica uko mbishaka pe. Iri kurimo kubita ni nko guta akabuye mu nyanja kagacubira. Kanze ngushakire imwe ndakiroba shaka nzi uretse wanagaho urya ndya akwereka. Ariko se ko ugiye utanafunze, udafunze ibipesu? Kare kare kare, ndafungira nzira. Yego. Oya. Umukandara se? Oya. Ahubwo reka ngufungire rwose. Mfasha nyabona, batamfatira ahangaha. Iyi kamufungire neza ugende. Fungira nyabona rwose. Kamufungire neza rwose. Rwose. Rwa rusaza noneho ruje rwanyica. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, urekere, urekere aho ngaho. Ngaho ugenda amahoro. Rwose. Iyi ndagukunda. Sawa, bye. Erega ndagukunda. Sawa, bye.